Komeza intambwe zanjye Nyagasani, ukurikire ntatandabirana mu buzima bwanjye bwose, ngukorere ubutwari, nyongerera imbaraga, nibera uwawe dawe, nibera uwawe dawe. Ku izina ry'Imana Data, twongeye kugushimira Dawe Imana yacu, twongeye kugushimira yuko wongereye umwanya ku bugingo bwacu. Ntabwo ari uko turi ibitangaza, ahubwo ni ukubera ko ari impuhwe zawe zikomeje kutwiragirira. Turakwiyeretse rero kugira ngo ubane natwe, uyobore gahunda zose ziza kubera muri uru rugo, maze nituza gusoza neza amahoro, kandi turaza twongera gushima izina ryawe. Niyubahwe Imana Data. Ku izina ry'Imana Data. Imana rero tuyishimire kandi tuyihe amashyi menshi cyane. Murakoze cyane, ndabashimiye. Uyu munsi turi ku Muyira, turi mu Mayaga, n'ubundi ni ku Mahoro. Turi mu muryango wa Karanganwa, wongeye kumuvuga nditsa kuko dusangira isano. Nagirwa rero umugisha wo kuba ndi muri uru rugo, ngirwa umutoni, ngirwa umuremure mu bareshya, kugira ngo nze kuza guhagarara kuri uru ruhembe rw'igihe. Ariko kandi nanjye ntabwo ndi Semajyangeri wajyanjaritse urugamba rugeze amahina, ahubwo ndi rusanganira ntambara, ingabo yanjye ni isandaje mu rugamba n'urugaruka wishe wanyita Rukenyantambara. Umuhinzi yampingutse imbere, ndamurahirira intoki itatse, dusakiranye ndamwubika imisakura, umugira umushire mu kumuciwigita, ndamukukumba sinamusigira umukondo, umukamba w'inda ndawumara. Imana wa Shyaka wa Rutebuka wa Kwisegeti wa Ntabwo wa Ntamushobora Murenzi wa Byuma, nkaba ndamutswa Semutamba nashaka iyo ntaramanya n'imfura nkamwe, nkaba nanjye umuhanga mu kuvuga, mukaba abahanga mu kunyima amashyi. Ariko urambwira uti nubonamo abagusumbije uruhanga, abo ngabo uzabwira abakumizi baberereke bakuremo imyugariro, maze uzabaho ibyicaro byiza bibereye imfura, ariko ijambo ribakira mu rugo iwanjye ibyo uzarimpariye. Ndamutse rero nakiriye umusaza unsumbije uruhanga, ndaba ngiye kwigira syori, kandi imfura nzima nisubira ku izina rya se. Niyo mpamvu rero ngukeje kugira ngo wigire ejuru mu byubahiro mugomba, utarame nk'umugabo mu rugo iwe, maze wakire umusaza w'urungano rwawe. Gahorane Imana, gahorane ibyeyi ndetse n'abakami. Ngira ngo rero nk'uko buriya data yabivuze, yanabigennye, icyo yavuze kiba ari itegeko. Nagira ngo kandi nze gusaba abashiki banjye n'abari mu gikari hari inyuma baza kuza bareba bari aha bose, babasanganiza ibibakwiriye. Barabizi ko iwacu tugira urutoki rw'ingaga, turenga tukagira imivure y'indoha, tukagira n'inkangaza zidakangaje ngo zikangaranye imitima y'abizera. Muhumure, arabo kuwa gatanu, arabo kuwa gatandatu, nabo ku cyumweru, nta miziro, bose baraza gusoma. Ubwo rero nagira ngo mbasabe bari kambere baze bite ku bantu bari aha, kandi ntihagire n'umwe bicaza ku myugariro, abari aha bose babasanganize ibibakwiriye. Mubyeyi nkunda rero, nagira ngo unyemerere uyu mwanya nongere mubasubize, maze muganire nk'urungano, ariko kandi ndaza kuba ndahirengeye igihe cyose muza kuza kunkenera, ndaba mpari. Mubyeyi ungana data, umwanya n'uyu. Ngira ngo rero data, nk'uko wabimbwiye, warambwiye uti burya umurashi w'umuhanga burya arekera yamaze kongera gutamika. Ubwo warambwiraga uti nyaboneka uzajya ukubita ubangutsa kugira ngo igihe nacyo tuze kugendana nacyo neza. Mubyeyi ungana data, ngira ngo data kare ndetse n'abasaza bari kumwe bigeze gusa nk'aba bigarukaho gatoya bakubaza niba wisabira, ariko twaje kubona utisabiraga, tubonamo Kabayiza warugaragiwe n'abandi ba Kabayiza, ariko bakabasumbya intambwe. Nagira ngo nimuza kunkundira noneho ahubwo baze kuza, uze kuza kumuhamagara neza muri ya ntambuko nziza dusanzwe tumuziho, aze kuza maze umuryango nanone umuramutse. Kagira Imana. Mutambuke, mubanguke, muze. Mubanze mutambuke, muhagarare gutya hano, murongo umwe hano. Murakoze cyane. Nagira ngo mbasabe mwese muzamure ibiganza, musuhuze umuryango, basuhuze. Murakoze cyane. Aba rero bose ntabwo baba bakwe ba data uyu munsi, ariko ngira ngo ntabwo ari ngombwa ko dukora ubufindo nka bumwe bwa Yuda Isikariyoti wavuze ngo uwo nza gusoma ku itama araba ari uwo nguwo. Ahubwo nagira ngo nsabe Kabayiza noneho aze kongera atere intambwe sumbye abandi, noneho umuryango nanone wongere umuramutse. Mwamuhaye ikiganza umukwe wa nyuma akagira inka. Murakoze cyane. Nagira ngo rero nze kumusaba, ubu yazamuwe mu ntera, aze kwihitiramo umwe muri aba ngaba nawe amuzamure mu ntera. Burya nta muntu uhabwa amapeta ngo abure icyegera. Nimutambuke mugane muri biriya byicaro byiza. Umwambike iyo mpeta rero y'urukundo rudashira, urukundo ugiye kumusesekazaho guhera uyu munsi kugeza ku mpera z'ibihe. Aho ahandi mu bishima ndaza kumva ikiganza gihuye n'ikindi, amashyi abaye urwunge. Zamura ikiganza hejuru, babwira uti: "Nguyu nahisemo muri miliyoni 8 na miliyari 12 z'abakobwa bagize isi." Aho ahandi babishima, ikiganza gihure n'ikindi. Atereka kandi nongere nkugwemo, nkugwe mu nda, nkugwe mu byano, maze nongere numve koko uko Imana yagutatse ikakureba. Umukaraza yoroshye gatoya, maze ati: "Aha hari indabyo nziza cyane." Christine, nyemero wanze uzihumurize, zihumuriza ukagira inkawe. Urumva ukuntu zihumura neza? Urwo ni urukundo rwinshi rero rusabagiyemo. Aho abari aha babishimye, ikiganza kirahura n'ikindi. Uzajya umwogera. Hari umukecuru wigeze kumbwira, nubwo ntazi niba byari byo, icyo gihe arambwira ngo umugabo ni nk'ibati, utabisakaye neza ubisanga mu baturanyi. Ariko none nzamubaza numve niba koko ari byo. Urakoze cyane kumwitaho. Umusaza Efuremu ati: "Nyaboneka muze kureba, amazi yazindutse ageze kure." Ubwo ni ubusabe, ubwo data araza kubyigaho, naza kuza kumva ari icyo gihe nyine araza kubigena, kubera ko iryo ijambo rye riba ari itegeko. Ariko hanyuma mu gihe atarabigena, bawisomera ku ntango ntacyo bitwaye. Aho iwacu se ko zihari, ube witsirikira icyaka. Buriya nta mugabo wica icyaka, kuko icyaka n'umugabo ni mahwimahwane, ni nk'abadamu n'igikoni, burya byarahuye. Mubyeyi rero murakagira Imana. Mwanyemereye mugahuza ikiganza, amashyi akaba urwunge, maze tugashimira abo basaza ku misango myiza badusangije. Ariko kandi numvise harimo no kubyina umutaho, ubu tugeze mu gihe cyo gusayuka. Nagira ngo nze gusaba rero, burya abashyitsi, hari umurongo nigeze gusoma muri Bibiliya ntibuka neza, bavuga bati: "Abashyitsi nibagusura ukabazimanira nabi, bazakunkumura imikungugu iri munsi y'ibirenge bayibasigire." Ati: "Ariko kandi nimubakira neza, nabo bazabasabira umugisha." Ubwo nagira ngo abashyitsi, niba natwe twabakiriye neza, mubitwereke mudusabira umugisha. Mubyeyi Efuremu, umubyeyi ungana data, nagira ngo muze kubidufasha amaho iwanyu, mudusabire umugisha niba koko bikwiriye.